Sereri ni rumwe mu mboga zikoreshwa nk'ikirungo cyane cyane mu isosi yaba iy'ibimera cyangwa isosi y'inyama. Bamwe barazikaranga abandi bakazitegura ukundi, gusa ushobora kuzirya ari mbisi kuri salade cyangwa se ukazikatira ku byo kurya bigiye gushya. Byumvikane ko sereri zidakarangwa. Imboga za sereri rero ni imboga zitangaje kubera intungamubiri n'akamaro kazo ku mubiri w'umuntu, cyane cyane zikaba zongera imbaraga ku bagabo mu bijyanye no gutera akabariro cyangwa gukora imibonano mpuzabitsina. Akamaro ka sereri ku mugore utwite n'impamvu umugore twite akwiye kwirinda sereri. Akamaro ko kunywa umutobe wa sereri ku buzima bw'umuntu muri rusange ndetse n'abantu batemerewe gukoresha sereri, nibyo tugiye kwibandaho mu isomo ryacu ry'uyu munsi. Njye wari guteguriye nkaba ngiye kuri kugezaho Uwirishimwe niko nitwa, iyi kaba Hoti 250 TV yacu yizewe. Nagusabaga gukora subscribe nimba utarabikora, ufungure na notification kugira ngo ujye uba mu bambere amakuru n'ibiganiro bigeraho ku gihe. Ibuka kandi gusharinga kugira ngo n'abandi bigire ubumenyi ku biganiro mugura buzima ndetse n'igikoni muri rusange binyura hano kuri Hoti 250 TV yacu yizewe. Nuko rero tega amatwi ukurikira akantu ku kandi, kandi ntihagire ikigucika ngo uhaye ikaze mu isomo ryacu ry'uyu munsi. Ubushakashatsi bugaragaza ko muri sereri habonekamo ikinyabutabire cya endosterone kiboneka mu musemburo wa testosterone iboneka ku bagabo. Ibi bikaba bisobanura ko ariyo mpamvu sereri yongera akanyabugabo ku bagabo. Sereri ni rumwe mu mboga zigomba kuribwa zidatetswe kuko kuziteka byangiza intungamubiri ziba zirimo. Kuba zifatwa ari mbisi bivuze ko no gukoramo umutobe wazo ari ingenzi, kandi by'umwihariko ifasha abantu b'ingeri zose, abagabo n'abagore, abana ndetse n'abandi batandukanye. Ndetse buriya kuzifata nk'umutobe bifite akarusho kuko ibintu byinjiye mu mubiri ari amazi byoroha kugogorwa, kandi intungamubiri ziba zirimo zikoreshwa zose kuko ntibitinda mu gifu ngo hagire ibyangirikiramo. Ibituma ziba imboga nziza zitagakwiye kubura ku mafunguro yawe ya buri munsi ni uko zikungahaye ku ntungamubiri zinyuranye, kandi zikaba zifite byinshi zimariye umubiri wacu. Sereri ni rumwe mu mboga rwatsi zikunze gukoreshwa nk'ikirungo kuko zihumura, bikanatuma benshi bazifata nk'imboga zidafite icyo zivuze uretse guhumuza ibiryo cyangwa se kuzitegura nk'umutako muri salade, ariko siko biba biri. Ibyiza bya sereri rero ntawabivuga ngo birangire, ariko ku bagabo bagomba kwitonda kuko atari byiza kuzirya buri munsi bitewe n'uko zishobora gutuma intangangabo zidakora neza zigatakaza ubushobozi bwo gukora akazi kazo. Abahanga mu by'imirire kandi bavuga ko atari byiza gutogosa sereri cyangwa se kuzikaranga kuko bituma intungamubiri zigize zipfa. Ngo ibyiza ni ukuzikatira ku byo kurya bigiye gushya cyangwa se ukazirya muri salade. Muri sereri dusangamo imyunyungugu nka kalisiyamu, sodiyamu, ubutare, umuringa, zinke ndetse na magneziyamu. Dusangamo vitamini nka vitamini A, vitamini B1, B2, B6, B9, vitamini C, vitamini D, vitamini E ndetse na vitamini K. Muri ibyo ngibyo kandi dusangamo ibinyabutabire binyuranye hamwe na fiber, aho dusangamo karori 5 n'ibice 6, tugasangamo ibinure garama 0 n'igice 1, naho sodiyamu dusangamo megagarama 34. Dusangamo carbohydrate garama 1.2, fiber garama 0.6, naho isukari ni garama 0.5. Si ibyo gusa kuko dusangamo na proteine garama 0.3, potassium megagarama 104, phosphorus tugasangamo megagarama 9.6. Dusangamo vitamini A mikrogarama 8.8 ndetse n'icyo twita folate dusangamo mikrogarama 14.14, naho vitamini keni mikrogarama 11.7. Muri rusange carbohydrate sereri ni nziza cyane ku mafunguro kuko zikize kuri carbohydrate itari nyinshi ndetse na kalori nazo ni nkeya. Igikombe cyose cya sereri yaciwe ifite grama 3 kuri carbohydrate hejuru ya 1/2 kiva muri fiber. Harimo kandi grama 1.4 z'isukari karemano mu gikombe cy'umutobe wa sereri. Sereri zigira igipimo cya glycemic nkeya hasi ya 35, ariko iyo uyitetse irazamuka ikaba yagera ku gipimo cya glycemic index ku kigero cya 85.2. Mu bijyanye na fat cyangwa se amavuta n'ibinure muri rusange, sereri isanzwe idafite ibinure ariko hamwe na uric acid cyane. Proteine sereri ikize kuri proteine nk'uko twabivuze kuko tubonamo garama muri buri gikombe cy'umutobe wa sereri. Vitamine n'imyunyungugu twabivuze, nubwo kalori ari nkeya
nkeya siritanga macronutrient nyinshi harimo potassium, folate, chlorine, vitamin A, vitamin B. Seleri nayo itanga sodium na tirere na flavonoid. Naho kuri karori igiti kimwe cya seleri kiringaniye kiba gifite munsi ya karori esheshatu nubwo ari nkeya muri karori ariko itwika ingufu mu gihe cyo gusya bitemewe n'ibirimo fibre. Seleri mbisi kandi itera uwayiriye kwihagarika neza, yongera imbaraga mu mubiri no mu bwonko kandi ifasha cyane abacitse intege mu bwonko, icyo twita depression, ifasha ababura ibitotsi bagasinzira neza. Itera umutuzo mu mubiri kandi ikanarwanya imyuka mibi yo mu mara. Icyitonderwa rero hano ariko mbere yuko tuvuga ibyiza bya seleri, utubuto duto twazo tuvamo amavuta flavonoid, kumarine, linoleic acid. Si byiza rero kuturya rero utwite kuko bishobora guhungabanya umwana uri mu nda indi ikaba yanavamo. Naho niba udatwite byose urabyemerewe ku gipimo rwose ushaka. Ku bagabo si byiza kuzirya kenshi cyane buri munsi kuko zishobora gutera intangangabo kudakora neza nk'uko twabivuze haruguru. Bitewe n'uko izi mboga nanone ku bantu bakuru kuzihekenya uba wumva zitanoze neza, no ku mwana niko bigenda. Niyo mpamvu atari byiza ko waza umwana utarageza ku mwaka avutse. Nk'uko twabivuze rero dutangira, ntizitekwa kuko byakwica intungamubiri zirimo. Uzirya kuri salade cyangwa se ukazikatira ku byo kurya bigiye cyangwa se bigiye gushya. Nubwo bwose imboga za seleri nanone ari nziza ku mubiri w'umuntu, ariko hari ibyo ukwiriye kwitondera ndetse n'ukwiye kuzirya nimba uhura n'ibi ngibi. Niba zigutera allergy zireke. Mu gihe kandi uri ku miti ya hypertension ntiwemerewe gukoresha seleri, kandi ntukwiye kurya seleri ziri kumwe n'andi mafunguro abonekamo umunyungugu wa sodium mwinshi. Ku bantu bamwe na bamwe zishobora kubatera ibibazo byo mu nda birimo kubyimba mu nda, kugira iseseme n'ibindi. Icyo gihe nawe ntabwo wemerewe kuzikoresha cyane. Seleri ntiyemerewe umugore utwite. Mbisubiremo, seleri ntiyemerewe umugore utwite kandi umuto wayo si byiza kurenza ibiyiko bibiri iyo udafunguye. Ntibyemewe guteka kuko itetswe itakaza vitamini C, cyane cyane ko iriwe itetswe iba sigaranye intungamubiri nke cyane ifite kandi vitamini C. Iyi vitamini C ni ingenzi mu byubaka umubiri iha umuntu. Noneho reka turebe akamaro ka seleri ku mugore utwite, nubwo kuzikoresha kwe agomba kugira umwitangirizwa ndetse no kubanza kuganira na muganga wiwe. Imboga za seleri zifite akamaro kanini ku mugore utwite karimo guha umubiri we vitamini nkenerwa nk'umugore utwite, gutuma igogorwa ry'ibyo yariye rigenda neza, gutuma amagufa akomera, kongera ubudahangarwa bw'umubiri, kumurinda ko yafatwa n'indwara ya preeclampsia itera umuvuduko w'amaraso ukabije. Ariko nanone ni byiza ko buri mpinduka mu mafunguro umugore utwite akoze abanza kuganiriza muganga we, bityo hakarebwa niba nta ngaruka mbi yateza kuri we no ku mwana twite. Nk'uko nababwiye ko seleri ishobora kugira ibibazo ku mwana ndetse no ku mugore utwite. Akamaro ka seleri rero, mbere y'uko tuvuga akamaro k'umutobe wa seleri, ni uko seleri ifasha mu kugabanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Habamo pitaride, bikaba ibinyabutabire bigabanya igipimo cy'imisemburo itera stress mu mubiri. Ibi rero bituma imiyoboro y'amaraso yaguka, bityo bigafasha gutembera neza kw'amaraso bikagabanya umuvuduko wayo. Ibi byo bibaye rero birinda indwara zinyuranye z'umutima. Ikindi seleri zidufasha ku buzima bwa buri munsi ni ukugabanya cholesterol mu mubiri. Kurya seleri buri munsi bishobora kugabanya igipimo cya cholesterol mbi mu mubiri, iyo bita LDL, ikaba cholesterol ihinduka nk'ingese mu mijyana y'amaraso. Iyi pitaride kandi zituma habaho ikorwa ry'indurwe, nazo ikaba igabanya igipimo cya cholesterol mu mubiri. Kugabanyuka kwa cholesterol mbi mu mubiri bituma imikorere y'umutima igenda neza, kandi kuba harimo fiber bituma cholesterol mbi ibasha gusohorwa mu mubiri. Ikindi ni ukurinda indwara zimwe na zimwe, aho seleri ifasha mu isohorwa rya uric acid. Iyi ikaba izwiho kuba ariyo itera indwara ya gute. Ibi biterwa n'uko seleri zifasha umuntu kunyara inshuro nyinshi. Ibi rero bituma ziba nziza ku bantu bafite uruhago rudakora neza, impyiko, ndetse binarwanya ubwandu bw'umuyoboro w'inkari, icyo bita urinary tract infection, by'umwihariko kandi ku bagore. Ikindi ni ukurwanya indwara zo mu ngingo, akenshi tuzita rubagimpande ndetse ubwo na gute irimo. Zizwiho kurwanya kubyimbirwa, bityo bikarinda ko mu ngingo haboneka amazi nuko hakabyimba. Kubabazwa bitewe n'izi ndwara zifata mu ngingo,
Kuzirya bifasha kongera kwisana ahangiritse. Ikindi ni ukurinda kanseri muri rusange birumvikana. Muri seri harimo pitaride, flavonoide, prostaglandine. Ibi byose bizwiho guhangana na kanseri bisohora ndetse mu mubiri uburozi bwazana kanseri. Si ibyo gusa kuko harimo kumarine ziba zongera ingufu n'ubudahangarwa bw'umubiri, ibi byose bigatuma ibyakangije umubiri bisohoka bityo ukaburinzwe kanseri. Ikindi ni ukongera ingufu n'ubudahangarwa bw'umubiri kuko zikungahaye kuri vitamine C, ikaba izwiho kuba ku isonga mu kongera ingufu n'ubudahangarwa bw'umubiri. Iyo ifatanyije n'ibindi binyabutabire biyigize rero bituma ingufu ziyongera. Kubw'ibyo kurya seleri kenshi byagabanya ibyago byo kurwara ibicurane bikanakurinda izindi ndwara zinyuranye. Hari ukugabanya uburwayi bwa sima kuko ibi nabyo biterwa n'uko harimo ya vitamine C, ikaba ifasha mu kurwanya indwara ya asima irangwa ahanini no kutabasha guhumeka neza. Uyirwaye aba ahumeka acuranwa umwuka. Ikindi ni imikorere myiza y'imitsi n'amaraso. Fiber, vitamine C n'izindi ntungamubiri bizwiho gufasha mu mikorere myiza y'imiyoboro. Ikindi ni ugusohora amazi mu mubiri kuko seleri irimo sodium na potassium bikaba bifashanyiriza hamwe mu kuringaniza igipimo cy'amazi mu mubiri, by'umwihariko potassium ituma imitsi y'amaraso yaguka bikagabanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Hari ukurwanya migraine. Uyu mutwe w'uruhande rumwe urwanya n'uko muri seleri harimo kumarine. Ubushakashatsi kandi bugaragaza ko biterwa n'uko iyi kumarine igabanya igipimo cya nitric oxide ijya mu bwonko kandi izwiho kuba itera migraine n'umutwe. Ikindi cyiza cya seleri muri rusange ni ukuvura rubagimpande. Nk'uko twabibonye muri seleri harimo pitaride, mu gukora umutobe wazo dusangamo 85% za 3NB, ikaba izwiho guhangana n'indwara y'imitsi na za rubagimpande. Ikindi ni uguhangana na diyabete kuko seleri zizwiho kuribwa ngo umuntu ahangane na diyabete, cyane cyane kuko zikize kuri fiber. Zikaba zarerekanywe ko zifasha mu guhangana n'ubu burwayi bwa diyabete. Kurwanya indwara z'amaso. Kwa mu rutuzi twa seleri ku ngobe y'amaso birwanya indwara zimwe na zimwe z'amaso, ndetse kandi ni mu gihe kuko harimo vitamine A izwiho kuba ari nziza ku buzima bw'amaso. Si ibyo gusa kuko binafasha mu kurinda kutareba neza bwije no kurwanya amaso ugeze mu zabukuru. Muri seleri kandi habonekamo calcium, ikaba izwiho kwifashishwa na mu guhangana ibibazo byo mu rwungano rw'imyakura nervous system, ari byo bituma ifasha mu kuruhura uturandaryi cyangwa se mu bijyanye na serivisi y'ubwonko. Hari ukugabanya ibiro. Uyu mutobe wa seleri nanone, kunywa umutobe wa seleri ku buryo buraho mbere ya buri funguro byagufasha guhangana n'ibiro kuko zirimo kalori nke ariko igatera igihagisha kuko harimo fiber nyinshi, bityo byagufasha gukoresha kalori wifitemo utiyicishije inzara kandi ukumva uhaze nubwo waba wariye bike. Kunywa uyu mutobe wa seleri rero bibyimbura ahantu hose waba wabyimbye ku mubiri. Uyu mutobe kandi wifitemo intungamubiri zirwanya indwara nyinshi zitandukanye zirimo gufasha umubiri gukora igogora neza, izo kurinda ibisebe byo mu gifu, bifasha gusohora imyanda n'uburozi mu mubiri byatewe n'imikorere y'umubiri cyangwa se cyane cyane ku bafite indwara y'umwijima, impyiko n'urwagashya. Uyu mutobe wa seleri kandi ufasha abashaka kugabanya ibiro ariko umubiri ugasigara ukomeye. Urinda kandi umwijima kuba wagira ibinure byinshi, unongera umubiri ubudahangarwa. Uyu mutobe wa seleri kandi wongera ubushake ku bagabo ndetse ukongera amavangingo ku bagore. Umutobe wa seleri uvura indwara y'umutima n'ubwihebe bukabije. Iyo ufashe ibiyiko bibiri bito by'umutobe wa seleri ugashyira mu gikoma ugiye kunywa mu gitondo, ukirinda gukoresha isukari mvaruganda, byaba byizakoresha ubuki bw'umwimerere butaboneka ukakinyweraho, ukabikoresha byibuze mu gihe cy'iminsi 7. Hano rero twaguteguriye akamaro ko kunywa umutobe gasesana uyu mutobe wa seleri, ndetse turanasoza tukwereka ibyo kwitondera.
Ukamaro ko kunywa umuti wa siringo twavuze harimo kubyimbura, gufasha kwigogora, gusohora uburozi mu mubiri, kwihutisha gutakaza ibiro, ndetse no kugabanya igipimo cya cholesterol mu mubiri, kurinda umwijima n'ibindi. Tuvuze kimwe kuri kimwe rero burya kubyimbura, ubusanzwe umubiri wacu iyo byimbiwe, byaba byizanye cyangwa se hari impanuka yabiteye, biba byerekana ko umubiri uri kwirwanaho ariko bitinze nabyo ubwabyo bihinduka indwara. Muri se rero harimo ibirwanya uburozi mu mubiri bituma urwanya kubyimbirwa no kuribwa nka rubagimpande, imitsi n'izindi ndwara zigendanwa no kubyimba. Naho gufasha mu igogora, umutobe wa sereri uzwiho gufasha umubiri kugogora ibyo turiye, kubera ko sereri zikungahaye kuri polisakaride nyinshi, ndetse burya sereri zinazwiho kurinda ibisebe byo mu gifu. Cya gatatu ni ugusohora uburozi mu mubiri. Ubu si uburozi buvuye hanze, ahubwo ni ubuzanwa n'imikorere y'umubiri, aho imyanda igenda yibika ikazana uburozi, cyane cyane ku bafite ikibazo cy'umwijima, impyiko n'uruhago rw'inkari. Kunywa uyu mutobe rero bizagufasha, ndetse binafasha abafite uburwayi bw'agasabo k'indurwe, impindura n'impyiko, kuko ahanini biterwa na bwa burozi. Hari ukwihutisha gutakaza ibiro, kuko niba wifuza gutakaza ibiro, uyu mutobe ntukabure kuri buri funguro ryawe. Ubwo se ribamo karori nkeya, gusa ikaba ikungahaye ku ntungamubiri za vitamine, bivuze ko kuyikoresha bituma utakaza ibiro ariko umubiri ugakomeza ukomeye. Kubo umutobe wa sereri ushobora gusharirira, ushobora kongeramo karoti cyangwa inanasi kugira ngo byongere uburyohe. Ikindi rero ni ukugabanya igipimo cya cholesterol mbi mu mubiri. Muri sereri dusangamo 3N-butyryltryptamine, izwiho kuba irwanya ibinure mu rwego rwo hejuru. Iki kinyabutabire kikaba kiboneka muri sereri gusa. Niyo mpamvu niba uri gufata imwe mu miti irwanya cholesterol izwi nka statine, biba byiza no gufata umutobe wa sereri. Cya gatandatu cy'umutobe wa sereri ni ugushobora kurinda umwijima. Uyu mutobe kandi urinda umwijima ko wagira ibinure byinshi, dore ko byazabyara indwara, ndetse niba waramaze kurwara iyi ndwara iterwa n'ibinure byinshi mu mwijima, kunywa uyu mutobe wa sereri birafasha cyane. Hari ukongera ubudahangarwa bw'umubiri. Ni ukuri ni ibintu duhora dukeneye turi benshi, kugira ubudahangarwa buhambaye bw'umubiri. Kuba sereri zikungahaye kuri vitamini C, umutobe wazo uba mwiza mu kongera ingufu n'ubudahangarwa bw'umubiri, bikarinda indwara zandura. Biragoye kuba warwara ibicurane unywa uyu mutobe. Ikindi ni ukongera ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Muri rusange dusangamo endorostrone. Uyu ukaba umusemburo utagira impumuro ariko udasanzwe, urekorwa n'icyuya cy'umugabo. Niyo cyaba kitaje ngo gitembe, ugatuma umugore agira ubushake bwinshi. Uretse kongera ubushake kandi, abagore inabafasha kongera amavangingo akaba menshi kandi akeye. Ibindi zidufashamo zifatiye runini umubiri wacu muri rusange, kandi ibice byose biraribwa. Ikijumba, ibibabi, ari nabyo tumenyereye n'utubuto, rero kuzirya ku buryo buhoraho bifasha mu kurwanya no kurinda indwara zifata impyiko, umwijima, impindura, agasabo k'indurwe, kurinda indwara z'imitsi, kwituma imatwe, asima, umuvuduko udasanzwe w'amaraso, kubura amaraso, ndetse zinafasha mu gukomera kw'amenyo. Naha rero dusoreje isomo ryacu ry'uyu munsi. Njye bari gutegura ingano ari kugezaho buri shimwe, niko nitwa. Iyi ikaba Hot 250 TV yacu yizewe. Nagusabaga gukora subscribe, nimba utarabikora ufungure na notification kugira ngo ujye uba mu mbere amakuru n'ibiganiro bigeraho ku gihe. Wibuke kandi gusherenga kugira ngo n'abandi bigire ubumenyi ku biganiro mu gura buzima ndetse n'igikoni muri rusange, binyura hano kuri Hot 250 TV yacu yizewe. Wakoze kubana nanjye kuva dutangiye kuyadusoje. Komeza ugire ibihe byiza, ndagushimiye.